ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu Kristo kandi dushimiye umwanya mwiza Imana iduhaye wo kuba hano muri uyu mwanya muri aya materaniro. Ijambo dufite uyu munsi ni ijambo rivuga ngo gukura mu bugwaneza, kuko tumaze iminsi muri izi nyigisho cyane cyane zitwereka uburyo umukristo akwiriye gukura. Ariko uyu munsi tuza kuganira kuri iri jambo rivuga ngo gukura mu bugwaneza. Iri jambo ni ijambo ryiza ariko kandi ryumvikana ko mu bugwaneza ni ikintu gikomeye mu nyigisho z'umukristo. Ushobora kwibaza ati ubugwaneza ni iki cyangwa ni gute twaburonka, kuko bivugwa nka mu Kristo. Ubundi kandi ukibaza icyo Bibiliya yabivugaho. Ikindi nacyo ni iki cyaduha kugira ngo dukure muri ubwo bugwaneza, cyangwa ni irihe banga riburi mu bugwaneza muri iryo jambo. Icyo navuga ni uko hari ibitunezeza byinshi kandi byose bitari byiza cyangwa bitatuzanira ibyiza. Ariko kandi nk'abakristo, ubugwaneza ni ijambo twese twumva kandi dukwiriye gusobanukirwa, umuntu akamenya ko ubwo bugwaneza ni iki. Kuko muri iri jambo cyangwa se mu mutwe w'ijambo haravuga ngo gukura mu bugwaneza. Ubugwaneza cyane cyane tubwumvamo umuntu ufite amahoro kandi umuntu wumva icyo umuntu yamusaba cyangwa se umuntu w'umutima mwiza. Urebye mu gitabo mu butumwa bwiza bwa Luka tuhasanga igice cyacu mu murongo wa 30, tuhasanga amajambo ameze nk'ayo. Butumwa bwiza bwa Luka igice cya 10 umurongo wa 30, hariho umugani w'umusamariya kazi uko yarari. Hanyuma hazamo abantu batatu, usomye umwe araza umunyembabazi, umwe araza Yesu aramubwira ati hariho umuntu wavaga i Yerusalemu amanuka i Yeriko agwa mu gico cy'abambuzi baramwambura baramukubita barigendera bamusiga ashigaje hato agapfa. Nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira amubonye arakikira arigendera, n'umurewi ahageze nawe abigenza atyo, amubonye arakikira arigendera. Ariko umusamariya wari mu rugendo nawe amugeraho amubonye amugirira impuhwe, aramwegera amupfuka inguma amwomoza amavuta ya Elayo n'aya vino amushyira ku ndogobe ye amujyana mu icumbi ry'abashyitsi aramurwaza. Bukeye bwaho yenda idenariyo ebyiri aziha nyiricumbi ati umurwayi umurwaze kandi ibyo azatanga byose birenze ku byo ngusigiye nzabikwishura ngarutse. Noneho utekereza ute? Muri abo bantu batatu ninde wabaye mugenzi w'uwo waguye mu bambuzi? Aramusubiza ati n'uwamugiriye imbabazi. Yesu aramubwira ati genda nawe ugira utyo. Nari mvuze umugwaneza ni umuntu w'impuhwe kandi ni umuntu w'imbabazi. Ariko murabona aba bantu ko ari batatu, umwe gusa niwe wamugiriye neza kandi aramufasha. Ubitekereje usanga
ninyifato nuko umuntu aba ateye cyangwa akora kuba uri umunyembabazi cyangwa uri umunyempuhwe ariko kandi ukundo warushaho kuba umugwaneza nimba uri umugwaneza ariko none ukarushaho kuba umugwaneza Bibiliya hari iki bivugaho umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo nabantu biringira Uwiteka kandi bakora ibyiza kandi Uwiteka yishimira nibo bazaragwa igihugu usomye mu gice cya 37 umurongo wa 3 ku murongo wa 4 ndetse no ku murongo wa 11 naho rero mu butumwa bwiza bwa Matayo haravuga ngo mwemere kuba abagaragu banje munyigireho ubugwaneza kuko noroheje mu mutima n'amajambo atwereka nimba wari umugwaneza ukuntu ukwiriye gukomeza kuba umugwaneza cyangwa se ijambo ry'Imana ribivuga ahandi kandi haravuga ngo mwiyamure imyanda yose y'umubi mwakire ubugwaneza mukomeze ijambo ryatewe muri mwe ribasaba gukiza ubugingo bwanyu mu rwandiko rwa Yakobo igice cya mbere murongo wa 21 Yesu avuga aya majambo yayavuze yerekana abahirwa baribo turaza kubisoma mu butumwa bwiza bwa Matayo igice cya 5 ariko kandi ugiye kureba usanga isoko y'ubugwaneza iva muri Yesu Kristo cyangwa se uwo mutima mwiza uwo abo bantu b'impuhwe ariko kandi urebye mu butumwa bwiza bwa Matayo igice cya 18 murongo wa 19 Yesu yararebye areba uko abantu bameze nuko abantu bari bifashe ariko kandi ashaka kuvuga ngo aho babiri cyangwa batatu bazoba bateraniye nanje zaba ndi kumwe nabo iyo duteranye rero nkuko tuba duteranye ariko kandi duteranijwe no guterana kwera Yesu abari kumwe natwe ibyo nabyo biratwereka iki biratwereka rwa rukundo rwa Yesu biratwereka ubwo bugwaneza Yesu yagiriraga abantu biratwereka izompuwe n'imbabazi bitwigisha iki twebwe nk'abakristo kugira ngo natwe twigane ibyo Yesu yakoze no gukora icyo Yesu atwitezeho buri muntu wese afite uko abireba n'icyo yifuza hari abantu bifuza ibintu kugira ngo Imana ibibahe hanyuma bafashemo nabandi abo rero n'abanyempuwe ariko kandi ari n'igihe umara kubironga warabyifuje tubisangire nabandi ukumva ni ibyawe kandi ubifitiye ubwo burenganzira ubugwaneza rero ni wa mutima w'impuhwe ni wa mutima w'urukundo ni wa mutima w'imbabazi ni wa mutima tuvuze tuti ni umutima uva kuri Yesu Kristo urebye icyo Yesu Kristo yadukoreye usanga kuza kwe akava mu ijuru ari umwana w'Imana ariko akaza kuducungura akaducungura turi abanyabyaha atari no kuvuga ati ababazira ubusa ariko twaziraga ibyaha byacu ariko akavuga ati aba manuwe no kubacungura no kugira ngo mbagirire neza hari abo dufasha cyangwa se ari abo twifuza gufasha ari uko tubabona mu ibyiza cyangwa tubiteze mu ibyiza ariko uyu mutima w'ubugwaneza n'umutima w'imbabazi cyangwa w'impuhwe n'umutima werekana urwo rukundo umuntu akagukunda atabitewe n'uko umeze n'icurico n'icu ufite ariko akagukunda kugira ngo uwo mutima Imana nk'impano ikurimwo none ugakunda uwo muntu urabona uyu muntu dusomye yari umuntu yahuye n'abambuzi bamugirira nabi gushitsaho yari agiye gupfa ariko aba bantu bose baraje bamwe barakikira baramureba baratambuka ariko uyu muntu wa gatatu amugezeho amwumvira impuhwe ndetse atanga nibimutunga nahagiye kuvurirwa kugira ngo
ni bzaza akora byose ngo baza aza ari uzabyishura byerekana umutima mwiza ariko gukura mu bugwaneza dusubiye muri iki gice twasomye cyo mu gitabo cya kuva igice cya 16 turasanga amajambo ya Mose na Aroni harimo amajambo akomeye ugisomye ushobora gusanga kugira uwo mutima w'imbabazi w'impuhwe ubugwaneza kugira ngo umuntu akure mu bugwaneza hari ibyo ashobora kwirinda cyangwa se hari ibyo yerekana ko ari umuntu umaze gukura urebye aya majambo usanga hari harabayemo kwivovota kw'abantu bari bayobowe na Mose na Aroni kandi babivovotera babakuye mu bubata bari barimo muri Egiputa ariko kandi aho bari bageze bakaza bifuza gusubira iyo bari bari aho bari bagorewe mu mibabaro babagamo mukurikiranye ico gice murasanga neza aba bantu barasa naho bari bageze ahantu bifuza imibabaro bari barimo bahe bashaka kuyivamwo banayisohokamwo bari mu rugendo rwo kugira ngo bazaje mu gihugu cya Kanani ariko muri bo batangira gutekereza iyo bari bari barebye ibibazo barimo batangira kwivovotera Imana iyo rero tuvuga ati ubugwaneza ni ukureba neza nimba muri wewe utivovota hariho kwivovota no kwifuza gusubira inyuma no gukomeza amasezerano yawe n'Imana yawe kumenya uri we n'icyo waremewe ibi byose biratwereka iki biratwereka ibintu bidukuramo uwo mutima w'ubugwaneza ibintu bidukuramo uwo mutima w'impuhwe ibintu bidukuramo uwo mutima w'imbabazi kaba Kristo iyo rero uri umuntu umaze gukura mu bugwaneza n'uwo mutima ugize ngo urebe ibipimo biwupima wasanga hari ibintu biduca intege nk'aba Kristo hari ibintu bidusubiza inyuma aho twari tugeze mu buzima bwacu murabona n'uyu munsi hari ibyo duhura nabyo aho turi aho tubaye ndetse no mu gihugu kandi dusangiye twese kiki cyorezo cya COVID rimwe na rimwe urasanga kiduciye intege umuntu agashobora kwibaza akavuga ati se ubu rwose iki kintu Imana ndigifitiye ubushobozi bwo kugikuraho ubu tugowe n'iki kintu turi abakristo dusenga Imana Imana ndiyari kugikuraho kubera iki ari abacuruzi ari abafite ibyabo bari babe bakora ariko murabona yuko ibintu byagiye bisubira inyuma iki ngifata ngicago kandi cyago abantu b'Imana dukuriye gusengera kugira ngo Imana ikidukureho kidukuremo murabona aba bantu Imana yari yababwiye uko bazagenda baheza n'abantu babayobora ariko bamaze kugera hari ahantu batangiye kubareba barababwira ati niyo muturekera harya twari turi iyo muza kuturekera hariya twari turi ibi duhuye nabyo ntabwo ari byo ariko iyo tuza kuguma hariya muri buriya bubata twari turimo murumva rero ko umuntu ameze ariko numva ko twasenga Imana Imana ikadushoboza ibi ibyo duhura nabyo bitugora tukamenya ngo nta kindi cyabidukuramwo ni Imana ariko kandi tukamenya ngo ese igihe umwana w'umuntu cyangwa se umuntu ahuye nibyo ugahura nabyo ibintu bikubabaza wifata gute wisanga uri uhaye uvuga amajambo ameze gute wisanga muri wewe utivovota wisanga muri wewe utifuza gusubira iyo wavuye wisanga muri wewe ureba ko ukiri kumwe n'Imana ngaya amajambo bene data dukwiriye kureba muri kino gihe mu gihe turimo ibintu bitubabaza mu gihe duhura n'ibintu bitugoye urireba ugasanga ibitekerezo byawe biri hehe
urireba muri wewe ugasanga uvuga uko warusanzwe uvuga wifashe uko warusanzwe ubugwaneza warufite muri wewe uracyabufite wa mutima w'imbuwe wa mutima w'imbabazi wa mutima w'urukundo urebye mu gipimo cawe usanga umeze gute umerewe gute reka turebe mu butumwa bwiza bwa Matayo igice cya 20 ku murongo wa mbere turasanga umugani w'abahinzi bo mu ruzabibu uyu muntu nawe ameze nkariri ya jambo twasomye kandi ariko aratwigisha uburyo aba bantu yabakoresheje yasohotse kare ajana abantu dusome ku gice cya mbere ku murongo 20 ku murongo wa mbere avuga ngo ubwami bwo mu ijuru bwagereranywa n'umuntu ufite urugo yazindutse kare gushaka abahinzi ngo ahinge uruzabibu rwe asezerana n'abahinzi idenariyo ku munsi umwe abohereza mu ruzabibu rwe isaha 3 arasohoka asanga abandi bahagaze mu iguriro ntacyo bakora nabo arababwira ati namwe muje mu ruzabibu rwanje ndi bubahe ibikwiriye baragenda yongera gusohoka mu isaha 6 n'isaha 9 abigenza atyo isaha zibaye 11 arasohoka asanga abandi bahagaze arababaza ati niki kibahagaritse hano umunsi wose ntacyo mukora baramusubiza bati kuko ari nta waduhaye umurimo arababwira ati namwe muje mu ruzabibu rwanje bugorobye nyiri ruzabibu abwira igisonga ce ati hamagara abahinzi ubahe ibihembo byabo utangirire kuba nyuma ugeze kuba mbere abatangiye mu isaha 11 baje umuntu wese ahabwa idenariyo imwe ababanje baje bibwira ko bahembwa ibirutaho ariko umuntu wese ahembwa idenariyo imwe bazihawe bitotombera nyiri ruzabibu bate aba banyuma bakoze isaha imwe ubanganije natwe abahingitse umunsi wose tuvunika twicwa n'izuba nawe arabasubiza umwe muri bo ati mugenzi wanje sinkugiriye nabi ntuzi ko twasezeranye idenariyo imwe ngiyo y'ijane ugende ko washatse guhemba uwa nyuma nkawe mbese hari icyambuza kugenza ibyanje uko nshaka ko undeba igitsure kuko ngize ubuntu uko niko ab'inyuma bazaba imbere kandi ab'imbere bazaba ab'inyuma turumva uyu mugani dusanga uyu muntu yajanye aba bahinzi bose kandi arabakoresha ariko kandi yari yumvikanye nabo ababwira n'ibihembo azabaheza kandi iyo denariyo imwe ngo yari ihwanye n'igihembo cy'umukozi ku munsi ariko kandi uko yagiye abazana mwumvise amasaha atandukanye niko bahembwe kimwe ariko kandi umuntu abasezeranye nabo bari basezeranye ababwira ko bahembwa idenariyo imwe rero barya abantu bagiye baza mu masaha ya nyuma nibo bababaje barya ba mbere bahinze umunsi wose ariko bababara gutyo bumvikanye n'uwabahaye akazi ababwira yuko ari byo aza kubahemba ikindi kigoye muri ibi ni iki ni uko baje kwivovota nabo kuko twasanze barya abantu ubwoko bwa Isirayeli bwivovoteye Mose na Aroni
abanabo batangira kwivuga bata ni gute abantu baje isaha 11 bahembwe rimwe natwe kandi bakoze isaha imwe. Uyu muntu yaramusubije ati urandegeka mu byanje jewe niko twumvikanye nawe kandi byo twumvikanye nabiguhembye. Icyo tureba ni iki muri ibi byose? Pawulo yaranditse aravuga ngo mwirinde Satani mube maso kuko umurezi wanyu azerere. Yohana nawe arandika aravuga ngo umujura ndazanywa n'ikindi ngeretse kwiba no kwica no kurimbura, ariko njewe nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo. Gukura mu bugwaneza, kugira uwo mutima w'impuhwe, kugira imbabazi, ibyo byose ni ibipimo bidupima nk'abakristo. Kuba warumvikanye n'umukoresha wawe mukumvikana ibyaza kuguhemba, ariko nyamara yaguhemba ukivumbuta, cyangwa se ugakenera kumutegeka ngo abandi bari bakwiriye guhembwa nk'uko mbembe. Ibyo rero biva mu ki? Nibyo bintu bitumara rwa rukundo na wa mutima mwiza na wa mutima urukundo n'impuhwe n'imbabazi ku bandi. Iyo rero tubirebesha amaso yacu cyangwa tukabishyira mu bwenge bwacu, urumva nimba warahamagawe Imana ikaguhamagarira umurimo gukora umurimo wawe kandi ukabuzi icyo ukora mu itorero, ariko kandi ukarebera kuri mugenzi wawe icyo uri bukore, nibyo rero bigenda bituma abakristo tudakura. Icyo dusabwa ni iki? Nuko muri twebwe dutangira gukura kandi tukamenya icyo duhaye dushaka. Waje warahamagawe, waje mu itorero, uzi icyo Imana igushakaho, uzi icyo ushakira Imana n'imirimo yawe, n'imirimo yawe n'Imana. Ntabwo ari imirimo yawe n'umupastori, ariko n'imirimo yawe n'Imana. Niyo mpamvu rero dukwiriye kwirinda mu buryo tubayeho, tukamenya tuti gukora kwacu mu itorero no gukura kwacu nk'abakristo ni iki byadufasha. Hariho ibyo dushobora gutekereza akarorero Yesu yagize yavuze mu bugwaneza cyangwa se yavuze mu butumwa bwiza bwa Matayo avuga hejuru y'abahirwa baribo. Muraza kubisanga ku gice cya 5 murabisoma, musanga harimo abantu benshi yagiye atangamwo akarorero kandi avuga abahirwe abaribo, abahiriwe abaribo. Yaravuze ngo nabakene mu mitima, avuga ngo nabashavura, avuga ko ari abanyembabazi n'abafite imitima iboneye. Hanyuma aravuga ati hahirwa n'abarengana ariko bazi icyo barenganira. Ubwo rero aya majambo yose uyasomye usanga atwereka ukuntu dukwiriye kwifata nk'abakristo n'ibidufasha kugira ngo dukure tugere ku rugero Imana ishaka, ariko kandi cyane cyane no gukomeza wa mutima w'urukundo w'impuhwe ubugwaneza. Hari bitwaka ubwo bugwaneza bwacu, hari ibyo twari kuba dufite ariko tutatahura neza ikintu kituma ibyo byose tutabigumamwo, tutabikuramwo. Ariko cyane cyane mwumvise abanyabwenge babivuga hiki? Hariho bavuga ngo biva mu kumenya guhitamwo kwawe. Bavuga ngo ipursa 40 kugira ngo ukumane ubwo bugwaneza nuko umenya guhitamo, uramenya guhitamwo icyo uri bukore. Ipursa 50 n'ukundi waremwe n'icyo waremewe gukora n'icyo ukora, kuko wewe uri umuntu w'Imana, hari ibyo Imana yakuremeye gukora, ariko kandi iyo ubimenye ukamenya ibyo uri bukore n'icyo Imana yaguhamagariye n'uwo uri we, ibyo bijana amapurusa 50. Ipurusa 10 nawe utuye n'abantu muturanye n'abo mugendana. Ibyo byose biratwe influence mu buzima bwacu. Ariko kandi cyane cyane ikintu nakunze muri ibi nuko umuntu amenya guhitamo. Icyiza kuri wewe ni iki? Icyo wakora kugira ngo ukomeze kuba aho wari uri? Ubugwaneza ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukuva mu mibabaro. Oya, imibabaro rimwe na rimwe idusunika idukuza
kugira ngo dushike mu bugwaneza. Ubugwaneza mufate nk'amahirwe ku rukundo. Ariko kandi ntabwo bikuraho imibabaro n'ibyago n'ibyorezo nk'ibi. Oya. Ariko kandi ntabwo bisaba ngo umuntu abe mu munezero ngo nihuba umugwaneza. Oya. Ariko kandi ni wa mutima wawe n'Imana. Wa mutima wawe ukurimwo wo kumenya Imana nico waremewe ndetse no kumenya guhitamo. Abagwaneza Bibiliya iravuga ariko kandi usomye usanga mu gitabo cy'Ivyahishuriwe Yohana haravuga ngo uzanesha ngo azaragwa byose n'ukumenya ko ibyo ducamwo harimo dusabwa kunesha. Ari wundi aravuga ngo nzamuha kurya imbuto ngo zigite cy'ubugingo. Ibi byose kugira ngo kunesha kwawe ibyo uzaragwa ibyo uzashikamwo nuko wagiye umenya ubuzima bwawe nuko wagiye umenya ibyo guhitamwo kwawe nico ushaka. Ariko kandi tukamenya ko ubuzima bwacu kw'abakristo tukwiriye gukora icyo Imana ishaka tukanagiharanira tukifuza kumenya ngo ubuzima bwacu ni iki dushaka. Iyo tuza duteranya hano tukaza hano ku cumweru ukwiriye kwibaza mu mutima wawe ni iki nshaka, ni iki nifuza, ni iki nshaka kugeraho no kumenya ibyo ufite no kumenya uburyo bikomeza. Reka rero dusenga Imana kugira ngo Imana yumve gusenga kwacu kandi cyo twifuza ikitwemerera. Turagushimiye Mwami Yesu, turagushimiye ko utuzi kandi ukamenya byose muri twebwe n'ubuzima bwacu ko ari wowe waturemye. Icyo tubuze mu buzima bwacu urakizi, icyo dukeneye urakizi, icyo twifuza mu buzima bwacu kugira ngo duse nawe, kugira ngo tukumenye ko ari wowe mugwaneza wa mbere kandi ari wowe soko y'abagwaneza bose. Uduhe gukomeza ibyo waduhaye kandi duheze kubigendera, duheze uyu mutima w'imbuwe kandi uzaduheze kuba mu bahiriwe ndetse bazaragwa ibi byose. Turabigusabye ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.